Доля України вирішується саме зараз. Маю сказати абсолютно відверто, ця ніч буде більш тяжкою, ніж день. Під ударом багато міст нашої держави. Особливо увага Києву. Не можна втратити столицю. В течение ночи вооруженные силы Российской Федерации нанесли удар высокоточным оружием большой дальности с использованием крылатых ракет воздушного морского базирования по объектам военной инфраструктуры Украины. Еще раз подчеркну, что огонь ведется только по объектам военной инфраструктуры вооруженных сил Украины, исключая нанесение ущерба жилой и социальной инфраструктуре. Як виглядають диверсійні групи озброєні в цивільній формі, говорять російською. Тому, якщо бачите підозрілих людей, повідомляйте про охоронців. Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що, немов я закликаю складати зброю нашу армію і йде евакуація. Значить так, я тут. Ніякої зброї ми не складемо, будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми все це будемо захищати. Ось і все. Ось це і є те, що я хотів вам сказати. Слава Україні! Mu Rwanda bamwe mu basenateri b'inteko ishinga amategeko basanga hari imvugo zikwiye kuvanwaho zigaragara nk'izicamo abanyarwanda ibice. Ni inkuru y'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Asumta Kaboyi. Ikibazo cyazamutse mu kiganiro nyunguranabitekerezo cyahuje abayobozi ba Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'abasenateri bwaga ku nshingano z'iyi Minisiteri. Senateri Kanziga Epifania, umusenateri washyizweho na Perezida wa Repubulika akuye mu basigajwe inyuma n'amateka, ni we wumvikanishije umwihariko kuri we n'abo ahagarariye. Biravugwa mu muryango nyarwanda ko hari abanyarwanda bafite inyito itari nziza ku giti cyanjye numva nk'abanye na ndi umunyarwanda. Kumva ko hari umunyarwanda witwa ngo wasigajwe inyuma n'amateka kandi u Rwanda rwubaka amateka meza. Nkumva rero ko niba hari n'ubushakashatsi iyo nyito yakabaye irebwaho bikareba ibyagendeho ngo iyo nyito ibeho mu muryango nyarwanda bigakosoka. Minisitiri Bizimana Jean Damascene uyobora Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yagaragaje ko hakwiye impinduka kuri iyi mvugo. Wagarutse ku kibazo cy'inyito ndetse n'abandi babivuzeho y'abasigajwe inyuma n'amateka,
birumvikana ko bidakwiye dukwiye gufatanya izi nyito zishyira icyasha mu bantu tukazikosora ntihagire n'abakomeza nabo kwibona kwa kundi koko ngo bumve ko nabo kuko hari iyo nyito yigeze kubaho bikomeza kubaranga dukwiye gufatanya iki nacyo kikava mu bantu tukumva ko hari ibyaranze amateka ariko ubikingenzi ni umurongo w'abanyarwanda turiho wo kugira ngo nyine hatagire usigara inyuma dukwiye kugendera hamwe abasenateri kandi banagaragaje uburyo kugeza ubu amateka yaranze igihugu atarabasha kuvugwaho rumwe senateri Uwizeyimana Evode agaragaza ko abandika amateka ubu bayavuga mu buryo bunyuranye bitewe n'ubwoko bw'umwanditsi ni ukuvuga ngo inyandiko z'umunyamateka w'umututsi n'inyandiko z'umunyamateka uvuga ko ari umuhutu usanga zidahurugira ngo barandika amateka y'ibihugu bibiri bitandukanye ku buryo ibyo bintu nabyo bitera confusion mu babisoma ku buryo wibaza ngo baravuga amateka y'ibihugu bibiri bitandukanye muratekereza ku bintu bijyanye na objectivité ariko objectivité muteganya gukoresha mu nshingano zanyu kugira ngo mukureho iki kintu iyi kivuko iri muri domaine publique Hari na bamwe mu basenateri bagaragaje ko hari bamwe mu banyarwanda bashobora kutazibona mu ministre Bizimana impamvu yasobanuwe na senateri Alex Mugisha community nyarwanda ibazi nk'abambaye ingofero yo kuyobora CNRG kandi benshi bafata nko kubumbatira inyungu z'abacitse ku icumu ese ingamba mufite zo kugira ngo iyo ngofero muyiyambure muhagarare hagati abanyarwanda bagira icyizere cy'uko mugiye gukorera ibyiciro byose by'abanyarwanda n'izihe Minisitiri Bizimana agaragaje ko komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside yayoboraga itari ishyiriweho kwita ku bacitse ku icumu Minisitiri Jean Damascene yibukije kandi ko minisiteri yahawe kuyobora igihura n'imbogamizi ko mu banyarwanda bakigaragaramo ivanguramoko dufite challenge yo kubaka umunyarwanda wuzuye utarangwa na fanatisme fanatisme bivuga iki fanatisme ni ukuvuga abanyarwanda twagiye twiyumva mu byiciro twashyizwemo abahutu abatutsi abatwa hakaba abafana b'icyo cyiciro cyabo mu kiganiro n'abasenateri minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda yagaragaje ibyo imaze gukora nyuma y'aho iyi minisiteri ishyiriweho ku rundi ruhande abasenateri bamugaragarije bimwe iyo minisiteri ikwiye gushyiramo imbaraga ibyo birimo gushyiraho uburyo buhamye bwo kwigisha amateka yaranze u Rwanda gushyiraho uburyo bukomeye bwo guhangana n'abasebya u Rwanda bari mu mahanga ndetse no kwihatira ibikorwa bihuza abanyarwanda Assumpta Kaboyi Ijwi ry'Amerika i Kigali Radio Bumwe uyu munsi turi kuwa gatandatu itariki 26 z'ukwezi kwa kabiri umwaka ni 2022 nkuko bisanzwe tukaba tuje muri studio za Radio Bumwe tukaba turi kumwe n'umutumirwa ariwe Eric Yamani Eric Yamani wasuhuza bakunze ba Radio Bumwe ugasuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange urakoze cyane muvandimwe François Mutuye Mungu kubwa kaya nka kubashe kuma ndasuhuza abatekinisi bari kubanga bw'ibyuma kuri Radio Ubumwe kandi nsuhuza n'abanyarwanda aho baherereye impande zose z'isi mbifuriza amahirwe n'imigisha Murakoze Amani nkuko bisanzwe rero mukaba mwagiteguriye kandi mugiye kugezwaho nanjye François Mutuye Mungu fatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma Banyarwanda Banyarwandakazi uyu munsi tukaba tuje kugira ngo tuze gusesengura ku ngingo zigera nko kuri ebyiri turibuze kureba mu ruzinduko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagiriye muri gihugu cya Senegal aho yagiye gutaha umushinga wa stade cyashya batashye iyo stade yakira abantu 50,000 akaba baranatashye n'umushinga wa gari ya moshi za gari ya moshi zigezweho Dakar muri Senegal mu gihe twusanzwe tuzi ko Kagame nawe yari yarahaye icyizere abanyarwanda ko agiye kubazanira gari ya moshi ariko mu by'ukuri muri ya mibanire n'ibihugu baturanye bikaba bitaragiye bikunda hari stade bagombaga kubaka Kicukiro iyo nayo yaheze mu mpapuro ntago tuzaho byahereye kandi ni mu gihe koko kubera yuko amafaranga yakayubatse tuba twubona yayijyane muri za Arsenal kujya kubaka amastade y'ahandi akaba yarajyanye no muri za Paris Saint-Germain akaba yaravuye yerekeza no muri Mauritania mukaba mubizi yuko ariho habana cya kihebe cyitwa Mustafa cyagize kuba cyarahungiye mu Rwanda ariko tukaba twarumvishije ko cyagira imbabazi kikaba cyarasubiye muri Mauritania
ako kandi tukaba tubize neza inshuro nyinshi ko iyo Kagame agiye gukora ibitero cyangwa agiye kugaba ibitero akunze kujya muri Mauritania sinzi nimba ariho afatira amabwiriza ariko ibyo byose tubuze kuza kubireba ni kubera iki gihe cyose Kagame arimo kwitegura intambara abanza kujya mu gihugu cya Mauritania ni ese ni kuvuga ko ariho ayo mabwiriza bagiye kuyafata cyangwa hari ibindi bindi bahuriyeho ariko cyane cyane nkuko twabivuze Mustafa akaba atakiba I Kigali asigaye yarasubiye muri Mauritania bigaragara ko yagiriwe bamuvaneho ya manda yo kumufata yari iriho ngo yari yarahungiye mu Rwanda ariho yibera akoresha na passport y'u Rwanda ariko tukaba dufite amakuru yuko yahaba harabayeho negotiation adasubira mu gihugu cya Mauritania turi buze kureba no kuntambara irimo kubera muri Ukraine aho igihugu cy'Uburusiya cyafashe umwanzuro wo gutera Ukraine mu buryo kugira ngo bubuze Ukraine kwinjira mu muryango w'ihugu by'Iburayi bihurirwa bigaruka bigahurira muri wa muryango wa NATO ariko ari umuryango wo gutabarana kwirinda no gutabarana uhuriwemo n'ibihugu bigera hafi 37 niba ntibeshye ibyo bihugu akari ihugu by'Iburayi wongeyemo igihugu cya Canada na Amerika twaba twibaza duti se byaza kugenda gute ko Ukraine itari muri communauté européenne itari muri NATO bazi abanyamerika se bazivanga mu iriya ntambara cyangwa bazajya batanga ibikoresho materiyeri ariko batagiye muri iyo ntambara ariko Burusiya bukabwo bwaravuze buti abanyamerika nibivanga mu iyo ntambara intambara izaba mbi kandi bazabona ibyo batigeze babona ku visi yarimwe iki nacyo akaba ari ikibazo dukumya gukurikiranira hafi cyane cyane ko ari intambara ishobora kuzahindura ikarita y'isi uburyo bihugu bikomeye bigenda bifata imyanzuro cyangwa bitegeka ibindi bihugu bito bito ku buryo tubona ko uko byagenda kose bigaragara ko ikarita y'isi twakita geopolitike ishobora guhinduka bitewe n'intambara yo muri Ukraine Eric nagira ngo tugaruke mu Rwanda duhetse kumva umuntu bita Evode arimo abaza ministre w'umwe n'ubwiyunge amubaza ati mwiki gihugu hari ikibazo gikomeye cyane ati umutu n'umututsi umututsi yo yanditse amateka n'umuta akayandika amateka wagira ngo barimo kwandika ku bihugu bibiri bitandukanye ibi bikaba ari ibintu twavuze igihe kirekire cyane aho tuba tuvuga tuti hari abashoboye kwandika amateka bashobora gushyingura ababo ariko hari abandi nabo tuzi bakiri ku misozi batagize bashobora kwandika amateka yabo batigize bashobora no gushyingura ababo nkaba nkeka ko ariho hantu yashatse no gukomoza nubwo atabivuze mu izina ariko Evode yaravuze ati umututsi yanditse igitabo amateka umuntu nawe akandika amateka ugira ngo barimo barandika amateka y'ibihugu bitandukanye ereke ko ari ibintu twavuzeho kuva kera ko buri munsi ko inore ta FPL yanditse amateka yihererizaho yirengagiza ikindi gice cy'abanyarwanda iriya mvugo ya Evode abaza ministre Bizimana urayivugaho iki ko ari ikintu gikomeye nabonye ko ari imvugo dusanzwe tuvuga tuti mu gihugu cyacu hari ikibazo kubera ko hari abapfukiranwe hari amateka yapfukiranwe kandi ubundi mu by'ukuri amateka y'igihugu yaba meza cyangwa yaba mabi yakagombye kwandikwa uko ari Eric iki kibazo cyangwa iyi mvugo ya Evode wayifashe ute dusobanuramo iki ko tubona ko ari imvugo ifite byinshi iduhishurira urakoze cyane muvandimwe Francois kuri njye iriya mvugo ya Evode navuga ngo ni imvugo mu by'ukuri abanyarwanda bose babayeho bibaza ariko noneho tugatungurwa cyangwa se nkatungurwa cyangwa n'abanyarwanda nzi ko batunguwe kumva iryo jambo ribazwa are Evode uribaza ribaza ministri ubifite mu nshingano ni byandi tuvuga ngo umusazi arasarakagwa ku ijambo mu by'ukuri mu gihugu cy'u Rwanda kubaza ijambo nka ririya nkatwe turi hanze tuba tubibona ko bikwiye kuba byabazwa
bigashyirwa no mu bikorwa kugira ngo ibigoramye babigorore. Ntabwo twari twiteze ko umuntu nka Evode yabaze ikintu ijambo nka ririye. Ari ijambo navuga ko igihe kigeze koko Abanyarwanda bakajya bibaza, kandi aho kugira ngo bisubize ahubwo bagashyiraho pressure cyangwa igitutu leta kugira ngo ibyo bagoreka babashe kubigorora. Kuko impamvu koko imvugo yo kuvuga ngo umuhutu ibyo yanditse by'amateka biba bitandukanye n'iby'umututsi yanditse, kandi bandika igihugu kimwe bakabifata nk'aho ari ibihugu bibandikiramo kandi ari igihugu kimwe baba barimo, ugasanga koko ari ibintu bigoye ukibaza ngo u Rwanda cyangwa se igihugu cy'u Rwanda kimuyihe nzira kiyobowe gute. Kuko ni ibintu bitangaje kuba bamwe bumva ko amateka hera ni muri za 63 gutyo, abandi bakumva ko amateka hera muri za 94. Ubu ni ibyandi bavuga ngo abahigi benshi bayobyimbwa. Kuvuga ngo ijambo abahigi benshi bayobyimbwa ni uko nyine tuzi ko amateka yakagombye guherwa cyangwa gutangirira mu by'ukuri uko igihugu kiba cyarabayeho kuva mu bwami kugeza aho kiba Repubulika, aho ugasanga atari ko biteye mu gihugu cy'u Rwanda kubera inyungu z'abayobozi baba bariho cyane cyane ku ngoma cyangwa kuri leta ya FPR. Ugasanga bikwiye ko Abanyarwanda bakagombye kumenya ko amateka yakagombye kuba amwe mu Banyarwanda. Nta kuvuga ngo hari amateka umututsi yandika akaba ariyo yigwa mu ishuri, andi mateka yarariho cyangwa yarazwi kandi yanabayeho agateshwa agaciro. Ibyo nibyo usanga biba mu gihugu cy'u Rwanda. Kuko amateka y'igihugu ntagombye kugorekwa, yagombye kuvuga uko ari. Kuko ntekereza ko inzira imwe ya mbere nk'Abanyarwanda twifuza ariyo y'ubumwe n'ubwiyunge kugira bugerweho by'ukuri, nuko nta mateka yagombye kugorekwa, yagombye kwigwa kandi akandikwa yose ugasanga ahuye. Ya umututsi wanditse ibyo yanditse agasanga bihuye n'iby'umututsi, kuko ntabwo baba barize mu bihugu bitandukanye cyangwa niyo rwayega mu bihugu bitandukanye ariko baba barize amateka y'igihugu cyabo aricyo gihugu kimwe cy'u Rwanda. Ubwo rero gusanga ikintu na Evode yayibajijeho akabasha no kukibaza mu gihugu cy'u Rwanda ni nk'ay'amazi abamaze kurenga imbibi cyangwa se abamaze kurenga inkombe. Nibyo bya bintu usanga ko nubwo abantu ukuri bakwicaraho bakaguhisha imyaka n'akaka, ariko nta munsi n'umwe ikinyoma kizigira gitsinda ukuri. Ibyo yabaje hariya ni kwa kuri nyakuri, ukuri nyako, ukuri Abanyarwanda bose twifuza ko kwagombye kujya guhora gushyirwa imbere aho kugira ngo bashyire mu kabati bafunge, ahubwo bazane bya binyoma ari byo usanga buzura mu mitwe y'abana b'Abanyarwanda cyangwa se y'Abanyarwanda. Igihe kirageze rero kandi bigaragara ko igihe ari iki cyangwa igihe cyageze ahubwo Abanyarwanda tukaba tutabibona kimwe kugira ngo amateka yisubiremo. Iyo muze amateka kwisubiramo ni ukuba abantu bamaze kubona ko ibyo FPR bigisha ari ikinyoma, bagashaka kongera gutangiraho amateka yatangiriye u Rwanda rwirika urwitwa u Rwanda kugeza aho ruri ubu ngubu. Kandi Eric ukiri aho ngaho rwose ngira ngo uze no kuhatsindagira, bagiye na kure cyane babaza uriya Bizimana bati ko wari wambaye ingofero yo kuvugira abacika cumi gusa bakorewe jenoside yakorewe abatutsi, none urazi
uzabigenza gute uzavana mu ngofero yo kuvugira CNRG abashyiga cumu bakorewe genocide y'abakore y'abatutsi noneho uvugire bose harimo nabo bahutu nabo bashobora kuba barishwe kuko nacyo ni kibazo gikomeye bamubajije nimba azagumana ya ngofero yo kuvugira abacika cumu gusa nkuko iriya myaka yose yemaze avugira igice kimwe cy'abanyarwanda none akaba agiye ahantu agomba afite obligation yo kuba yakagombye none no kuvugira bose ese umuntu wahoza avugira igice kimwe cy'abanyarwanda gusa iriya mirimo azayishobora gute ko noneho imusaba kugira ngo avugire ibice byombi kandi ya mateka y'u Rwanda yanditswe ku buryo butandukanye aho burumwe yanditse kugira ngo arimo aravuga igihugu gitandukanye n'ikindi icyo kibazo nacyo bamuje kirakomeye cyane niba ziyambura ingofero yo kuvugira abakika cumi gusa bakoresha jenoside y'abatutsi ese azashobora no kuvugira nabo bahutu nabo bahuye n'ibyo bibazo cyane cyane ko ifunzo rituma umwe n'ubwiyunge bidashoboka nuko hari igice cy'abanyarwanda kirenganyijwe hari amateka y'abanyarwanda yirengagijwe abantu bakaba banamye ku misozi turabizi ko za Ruhengeri Gisenyi ubwo muzamuke na 78 za biraho ngaho barimbaguraga bari abaturage bose baracyananye mu miringoti hamwe na hamwe amagufa yabo y'imibiri yabo atangiye kujya azamuka atwarwa n'imivu y'imvura iki ni ikibazo gikomeye bamubajije nimba noneho yaba yiteguye kuzavugira ibice byombi by'abanyarwanda kuko yahoze yambaye ingofero yo kuvugira igice kimwe gusa ya muvandimwe ntekereza ko iyo jambo yaribajijwe kandi ntekereza ko abanyarwanda babizi neza ko yabuze icyo avuga kandi mu byukuri tudagiye guca inyuma cyangwa se ngo tubyitire indi zina ingofero yo ntiyayikuramo cyangwa se abo yahoze avugira nibazagomeza kuvugira kuvuga ngo ari muri uriya mwanya ni uko wamo kugira ngo yuzuze imyanya y'uminisitiri bisabwa si ukuvuga ngo yawugiyemo kuko awukwiye kuko ntekereza ko umwanya nk'uriya ntabwo wajya gufata umuntu nk'uriya usanzwe uvugira uruhande rumwe ngo uwumushyiremo uriya mwanya uvuze ngo ugiye gukoresha ukuri nyako uriya mwanya wawuha nk'umuntu nkengabire byitware wawuha nk'umuntu karasire mabure ntekereza ko abo bantu aribo baba bakwiye umwanya nk'uriya naho umuntu nk'uriya se kuvuga ngo hari icyo yahindura gishya umuntu umaze imyaka 20 na ari umuheza nguni ni ukuvuga ngo akorera igice kimwe akorera ubuvugizi igice kimwe cy'abanyarwanda barangiza bakavuga ngo noneho ni bagiye gushinga ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ese buzashoboka gute kandi kwa kundi vode yabivuze hari amateka yirengagijwe ibyo bintu azabegeraho gute cyangwa ni ibigambo gusa nk'uko bivuga uti ni ukuza umubare wa za minisiteri ya ntekereza ko ari mu magambo ariko mu bikorwa nta bizakorwa kandi François muvandimwe hari ikintu tugomba kujya tumenya nk'abanyarwanda ntitwaye tugiye ca ku mpande ntuya tuvuga umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda simvuze ko butabaho ariko buragoye kujya bubeho impamvu zerino jambo ni ukubera iki kandi nzahora ndivuga nzahora narisubiramo ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda buzaba hari uko hagize abakoze ibyaha mu gihe cya jenoside bo muri FPR bagejejwe imbere y'ubutabera kugira ngo ukuri kujyagaragara kuko mbuya hari ibintu tujya tuvuga ariko tukabica hejuru kuko kwanga kwiteranya cyangwa se kuvuga ngo hatagira unkurikirana akaba yangirira nabi bitewe n'ijambo navuze ariko mu by'ukuri twagombye kujya tuvuga uko ijambo riri iyo ijambo ryanditse rivuga uko ryanditse iba ijambo uribona ko harimo inyuguti igoramye bivuge ko bigoramye ibyo muri FPR kuvuga ngo cyangwa se ibyo leta y'u Rwanda turabizi neza kuvuga ngo ubwiyunge buzabaho navuga ko ari nka wa mugani bagucira ukajya kurangiza kuwuca wasinziye kuko uwo mugani mu gihe arimo kuwuca ugasinzira ntabwo umenya uko warangiye ni nk'ibyo ngibyo bya FPR n'ibi ngibyo kuba ngo ubwiyunge hagati y'abanyarwanda byabaho ari uko FPR
mubakoze nabo genocide bafatanyije nini hamwe kuyikora bagejejwe imbere y'ubutabera mu gihe bitigeze biba cyangwa mu gihe bitari byabaho ubumwe n'ubwiyunge uzagumaho ari indirimbo ihora iterwa akagira abayikiriza no kuvuga ngo bizijya bigerwaho ibyo tuzabyibagirwa nk'abanyarwanda ntekereza ko igihe ahubwo cyaba cyiza yo kuvuga ngo tumenye amateka yacu tumenye uburyo kitu yakurikira n'uburyo kitu yakoramo baya nkushubije ijambo rakoze urakoze Eric Amani kw'ibyo bisobanuro muduhaye Eric nagira ngo tugarukiye kuri ya nkuru yo mu cyumweru gishize aho mu gihugu cya Senegal habe umuhango bari batumiwemo abakuru b'igihugu aho igihugu cya Senegal cyarimo gitaha stade nshyashya stade nziza cyane izajya cyaramagira ku 50 bakaba baratashye n'umushinga wa gari ya moshi Perezida Kagame nawe akaba yaragiyeyo ariko mu by'ukuri biriya bintu byombi ko bari bagiye gutaha turabizi ko nawe yabisezeranyije abanyarwanda ariko we yahisemo kwifatira amafaranga atwara muri Arsenal ikipe akunda ayandi yajyana muri Paris Saint-Germain ya stade yagombaga kubaka Kicukiro yaheze mu kirere yabaye nka y'amabati bajyaga bavuga ngo Habyarimana ya promesinze abatwa ntayabahe ngo na y'amabati mwatwemereye ntawe mwaduhaye none Eric bya bintu wabivugaho iki bibona umugabo yarasezeranyije abanyarwanda ibintu yarangiza ahubwo akajya gutaha iby'abandi bagezeho biriya bintu nta n'ikimwe rwose buriko kuko kagamije kuvuga ngo abanyarwanda umupira bazawureke ariko yabonye ko bamuhaye umupira ngo atere mu irya stade nta n'isoni afite rwose ubona ko hari yakagombye kugira ibyo abwira abanyarwanda kubera ko harimo ikimwaro cyinshi kubona bari abantu barabigezeho mu gihe natwe tutigeze tubura amafaranga ahubwo amafaranga yajyanye mu makipe yikundira kugira ngo afashe siporo mu Rwanda afashe umupira w'amaguru mu Rwanda we yayitwariye mu makipe akunda Eric iki ni ikibazo abantu batajya batindaho cyane ariko gifite icyo gishatse kuvuga muri politiki nyarwanda ya urakoze mu by'ukuri uya kubwira ngo waburiye mu kwawe nta kubutagize ako bitandukanye n'umuyobozi w'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se umuyobozi w'agatsiko kubera iyo jambo nikoresheje abanyarwanda basubira inyuma batekereze kuri Singapore basezeranyijwe Singapore yari yasezeranyijwe u Rwanda hari harimo uwo muhanda wa gari ya moshi yewe hari harimo na stade hari ikibuga cy'indege noti stade ikibuga cy'indege cyanyama na stade na stade bagomba gukora ngo stade nshyashya nayo yari irimo bagomba kubaka Kicukiro none kubwizo mpamvu kubajya gufungura iby'ahandi kera tukira abana mu rugo bajyaga baducira batubwira agatekerezo k'umwana bamwitaga Maheru ntekereza ko ntekereza ko atari igitutsi ubwo ntekereza ko ari ryo zina bari baramuhaye iwe iby'ahandi byose yumvaga ko ari ibye kandi mu gihe nabyo bifite akaba atabiha agaciro ibyiwe ntiyamenyaga ko ari n'ibyiwe ugasanga rero n'u Rwanda umuyobozi warwo ashimishwa no gufungura iby'ahandi kuko ibyiwe yasezeranyije abanyarwanda atabishoboye kandi ukabona bifitiye nta soni abifitemo abikora ubona yishimye mu gihe imitungo y'abana b'abanyarwanda cyangwa y'abanyarwanda yarayimariye mu bihugu byo hanze kuko ntekereza ko dukurikije Singapore yasezeranyije abanyarwanda ntekereza ko bamwe muri twebwe kwabivuze mbere y'igihe tuvuga ko umuhanda wa gari ya moshi ari nka za nzozi cyangwa se ari kwa kwikirigita ugaseka twese twarebye ubushobozi bw'abayobozi bo mu Rwanda tureba ibyo bakora ibyo baha agaciro n'ibyo badaha agaciro ngende mu bantu
bambere nubwo ntabivugiye kuri radio nabwiraga we turi kumwe ko umuhanda wa gare ya moshi mu Rwanda ari inzozi zitazigera zibaho mu gihe FPL kiri ku butegetsi. Impamvu nabivugaga ni uko nzi ko ikintu cyose cyabamo umushinga ari inyungu nyanyungu z'abanyarwanda muri rusange, ntabwo FPL bishyiramo imbaraga. Ikintu ndafitemo imba idafitemo wenda nka 80 cyangwa 95% ku ijana ntabwo yagishyiramo imbaraga. Ibyo turabizi, ibyo iyo tuvuga ngo turabizi ni uko tubona ibintu byose byitwa ko ari ibintu igihugu cyari gifiteho ubudahangarwa bwa 90% byose byagiye binyuruzwa cyangwa se bikagurishwa bigahabwa abantu ku giti cyabo cyangwa se amakampani. Natanga ingero natanga ni cyahoze cyitwa Electrogazi, ni cyitwa iba yitwa Ewasa, ibintu byaye n'amazi yabaye Ewasa buri munsi uko bateruyemo amafaranga, buri munsi iyo bateruyemo amafaranga bahombye niko tubyita bahindura amazina kugira ngo ibyo bakoze bisibangane. Ibyo ntekereza ko ari bya bintu uri umuyobozi ushyira mu kuri cyangwa ushyira mu gaciro cyangwa se uri umuyobozi ushaka kurengera inyungu z'igihugu n'abanyarwanda cyangwa abaturage. Ibyo ni ibintu utakagombye gukoraho ngo we wabishyira mu maboko y'umuntu runaka cyangwa se kampani runaka. Ibyo ni ibintu umushinga bari uwa leta bigomba guhora mu maboko ya leta. Niyo mpamvu nkwe nashatse kureka abanyarwanda uyo ki gari ya moshi babasezeranyaga cyangwa se ikibuga cy'indege cyangwa se ikibuga cy'umupira. Okay, bimwe turabizi ko ari ubwoba, turabizi ko Kagame ari umunyabwoba kurusha abandi banyabwoba bose bariho baba perezida inzi banabayeho kuva bamubwira ko nacyubaka akajya kugifungura ariho azicirwa byatumye uwo mushinga urangira uguma mu makayi cyangwa se uguma mu mitwe y'abantu ariko nta wigeze ugerwaho. Naho gari ya moshi yabonye uko ari ikintu FPL nahirima kizagomeza kiriho abamuhiritse cyangwa se abamusimbuye bakagira ibyo icyo bakibyazamo kandi akabona ko atazashobora kugisenya mu gihe ari mu marembera, niyo mpamvu atigeze abyubaka. Si ubwo ko amafaranga yo kubaka umuhanda wa gari ya moshi abanyarwanda bayabura kuko n'ay'amahanga abaha nayo bakura mu mitsi y'abana b'abanyarwanda babakuramo imisoro. Ariya Kagame afata akajyana muri Paris Saint Germain akajyana muri Arsenal ayo yabikora cyangwa se ayo birirwa bavuga ajya gukora gutanga amazi muri za Central Africa ayo si yakora ibyo byose. Ariko kubw'impamvu nta nyungu abona ku giti cye ari ibintu bizagomeza kuba ari ibintu by'inyungu z'abanyarwanda muri rusange cyangwa inyungu z'igihugu, ibyo Kagame ntabwo yakwirirwa biha agaciro cyangwa se ngo abishyire mu mishinga yo gushyira mu bikorwa. Kandi noneho tujye tumenya n'ikindi kimwe nk'abanyarwanda tujye tugerageza kuko tuvuga ururimi rumwe, nubwo wenda ibitekerezo byacu bitaba bimwe ariko tuzi ko ukuri aba ari ukuri. Abanyarwanda bazavuga ikintu Kagame yakoze ari ikintu cy'igihugu, ari ikintu cy'abaturage bose bahuriyeho ngo agikore gice mu kuri kirangire, avuga ngo nk'uyu muhanda wenda Kigali ugeze Butare atagubangara wuvuguruye, kuko no kuvugurura nabyo birabagora. Kuko natanga ingero wenda reka ntanga ingero ku cyahoze ari Gisenyi, iyo muze Gisenyi ni muri rusange ni hose kuzagira za Buringa za hehe hari ahantu hari umuhanda wa kaburimbo na za Gisenyi aho hose hari n'ahandi hari imishinga yo gukora imihanda uciye
uciye za ngororo kamanuka za Gitarama za Nyakabanda ukagenda ukazagira muri za Satinski ukagera Ruhengeri utagombye guca ku Mukamira. Iyo ni imihanda yahozeho iri mu mishinga yari mushinga kuri leta ya Habyarimana, ariko ubu ngubu iyo mihanda ikaba itakiriho, kandi iyo mihanda ikaba yarapfuye mu kuri leta ya Kagame. Ubu rero ntabwo wambwira ngo yakwigira umushinga mushya nga ukore awuzuza, ntabwo bibaho. Kuvugura wenda aho byashoboka ako kubaka ari we wabyita ikirije akubaka ibintu birenze ibirometero 50 cyangwa ibirometero 1000 aho ngaho nimushake mushyireho zero ntibyabaho, uko ababizi ko arimo guhomba yaya ndi ibaga atazashobora kubona uko ayiba, na babandi bose bafatanya kwiba bazagwa mu gihombo. Niyo mpamvu bakora ibishoboka byose bagakora ibyoroshye babona ko byo gufunika agatambaro abanyarwanda mu maso, ibyo ni byo bakora. Naho ibindi byose byakora amafaranga menshi biba ari ibyabo ku giti cyabo, ariko amafaranga bayitwa ko ari amafaranga y'igihugu cyasohoye, ariko birangira byagiye kuri ariko Eric duherutse kubona igihugu cya Tanzania gisinyana amasezerano n'igihugu cy'u Burundi ko bagiye gukora uriya mushinga gare moshi $900,000,000 z'idolari. Bigaragara ko abandi mu karere hari ukuntu barimo kugenda bumvikana bakagira imikoranire. Niba Tanzania isinyana amasezerano n'u Burundi ko bagiye gukora iyo uwo mushinga gare moshi $900,000,000 y'amadolari, bigaragara ko bo bafitanye umubano mwiza n'uko bagira ibikorwa bagenda bahuriraho. Ariko se mu Rwanda bizashoboka gute bamugane n'imipaka kwifunze, bazakorana nande, bizagenda gute ikipu no kugira ngo ibyo byose bigerweho, abari imishinga isaba ufatanye n'ibihugu muturanye, urabona ko nabyo ni ikindi kibazo Eric. Bose muvandimwe kitaba ikibazo iyo umuntu abasha gufunga imipaka ari umuhanda wa kaburimbo uzi noneho umuhanda wa gari ya moshi nta nubwo yawufunga ahubwo yakuramo icyuma kugira ngo gari ya moshi niza ize guhirima, kuko turabizi urukundo agirira abanyarwanda cyangwa se agirira abandi bafitanye ibibazo, urukundo rwe aho rwarukarukiye cyangwa urugera turabizi kandi turahazi. Mu by'ukuri ni ukwenda abanyarwanda twanga kumva ukuri, ariko mbajije ngo Kagame cyangwa se agatsiko gakunda abanyarwanda ntakubwira ko katabakunda, kuko yakabakunda ntabwo yakagombye kuyama ngo asinzire mu gihe umupaka wa Gatuna cyangwa se umupaka wa Rusizi wa hehe na hehe ugifunze, ntabwo yagombye kuyama ngo asinzire ari undi muperezida, ntibibaho. Ariko we biramushimisha kubona abanyarwanda cyangwa se abaturanyi b'abanyarwanda bagira ikibazo bitewe n'imipaka ifunze ku mpamvu zabo. Nta munyarwanda wigeze ukora icyaha gituma afungirwa umupaka kubw'inyungu zabo zo kugira ngo buzuze amada cyangwa se buzuze amabanki yo hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Nicyo cyatumye imipaka ifunze, nta yindi mpamvu. Twebwe nk'abanyarwanda nta kibazo dufitanye n'abagande, kuba nk'abanyarwanda nta kibazo dufitanye n'abarundi. Ikibazo umuntu ku giti cye agifitanye n'igihugu runaka cyangwa n'umuntu ku giti cye mu kindi gihugu. Kubw'iyo mpamvu kugira ngo yereke abantu ko ari we ubafite mu biganza, niyo mpamvu yakoze biriya. Ariyo mpamvu kuri njyewe nta munsi n'umwe namwita ko ari perezida ukunda abanyarwanda, ahubwo ni perezida ukunda umugayo kandi akumva ko abifitiyemo ifiyeri. Kubera iki? Kuko aba yumva ko uvuze wese agombwa kumwica cyangwa akamufunga. Niyo mpamvu. Urakoze mbaye nkushubije ijambo. Urakoze Eric. Nagira ngo tugaruke turebe twibaze ngo iyi ntambara turimo kubona mu gihugu cya Ukraine, Uburusiya bwatangije
ariko akaba ari intambara tubona ko ishobora kuzahindura ikarita y'isi, cyane cyane ko hari n'ikintu cyo gutekereza ese ubungubu Abanyamerika bazayinjiramo ntibazayinjiramo, OTA izayinjiramo ntizayinjiramo, cyane cyane ko igihugu cya Kenya cyashaka kwinjira mu muryango wa OTA wa OTANI, ariko Uburusiya bukabyanga kubera ko Uburusiya buvuga buti twaba tubangamiwe umutekano w'Uburusiya waba ugiye mu kaga. Ibi bintu uratekereza ko twa tugiye gusubira muri cya gihe cya keraho hari hariho amabroke abiri, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete hakabaho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho haba hatari hariho umujanzo umwe w'isi kubera ko hariho ibice bibiri washyira ku munzani ugasanga bijya kungana. Aka kanya wabukeka ko Uburusiya aricyo kirimo aricyo barimo gushaka cyangwa hari ubundi ahindi indirirwamo we wabibonamo, cyane cyane ko ibi bintu bishobora kuzahindura ikarita y'isi mu bijyanye na politike n'imitegekere y'isi. Urakoze. Ntekereza ko mu buryo bwanjye mbibonamo, ntekereza ko icyo Uburusiya arimo guharanira, ntekereza ko bwifuza ko hasubiraho Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete. Iyo niyo nzira imwe mbibonamo. Kubera iki? Uburusiya amaze kubona ko nota cyangwa notani imaze kwishyira hamwe kandi imaze kugira imbaraga zikomeye, aribyo bisubira muri ya myaka ya kera mu bakurikiranye amateka mu gihe cy'intambara y'isi ya mbere n'iya kabiri, aho hari harimo ibice bibiri, igice cyagiheremo Hitler yayoboraga ariyo hari Germany ifite ibindi bihugu byari biri inyuma, hakabaho Ubufaransa n'Ubwongereza na Belgique, naho Belgique ntabwo yari yinjiyemo nyuma. Ugasanga imbaraga iyo bihugu byagiye byerekana muri iyo myaka, na n'ubu ugasanga hari ibihugu bimwe byagiye byishyira hamwe, ugasanga kuko bimaze kugira ubudahangarwa bukomeye, ugasanga Uburusiya nabwo bushaka nko guprofita kuba bwakoresha iriya nzira, ariko mu by'ukuri akaba navuga ko si inzira wenda njye ku giti cyanjye nashyigikira, kuko ibi bizura icyo twakwita intambara y'isi ya gatatu, kuko nibigomeza gucya Uburusiya bukanga gupuringa down cyangwa gusubira inyuma, bikangombwa ko hasabwa izindi mbaraga kubw'inyungu zo kurengera abaturage, kuko muri make aho intambara hose iri, nubwo haba ari intambara z'ibihugu bibiri wenda barimo kurwana, ariko kenshi na kenshi tubona ko abaturage aribo babibabariramo, kuko ni nk'urugero twabonye ko nk'Uburusiya bwigeze gukoresha za misile, misile ahigwa ntabwo irimo kurobanura ngo hari umusirikare cyangwa hari umusivili cyangwa se hari ibikorwa remezo cyangwa ntibihari, kandi akaba ari igikorwa njyewe nk'umusesenguzi ku ndererwamo yanjye uko mbibona, akaba ari igikorwa cyo kugaya kugaya Uburusiya kuba bwafashe umwanzuro wo kuba bwatera igihugu cya Ukraine. Kubw'iyo mpamvu ukareba wenda urukundo rwari hagati ya Ukraine n'ibugu, ariko irike aho hamuvuze gutyo Uburusiya nabwo burakubwira buti impamvu zudashaka ko Ukraine ijya muri OTA nuko iramutse igiyemo bino bihugu by'Abanyamerika n'Abanyaburayi bizahita bishinga tekinoloji ijyanye n'ubwirinzi bya bitwaro bikomeye, nta handi bahita babijyana muri Ukraine, kubera ko Ukraine ikora ku imbibi zayo zikora ku Burusiya ahantu hanini cyane ibirometero ibihumbi n'ibihumbi, bikaba rero byateza icyugaza kubera ko OTA ni ahantu hari strategique kugira ngo bafacinge cyangwa batera icyugaza Uburusiya. Uburusiya bukavuga buti iyo chance ntabwo tuzabyemera, kuko barazi harimo politike ndende cyane,
haga Burusiya babikora kubera izindi mpamvu bavuga bati Ukraine ni bayinjiye muri Otani birumvikana ko bazahita bazana ibikoresho byabo byose bigezweho by'intambara akabishyira ku mipaka kuriza muri Ukraine icyo gihe Burusiya bwaba bubangamiwe buriya nime bari myinshi cyane nabo babarayereka ya nibyo biragaragara kandi buri wese abareba ku nyungu ze cyangwa buri wese areba ku ruhande rwe ako mu byukuri urya hari ibintu none kugira ngo ejo n'ejo bundi tube dufite icyo nakwita umutekano cyangwa se dufite nka silence igihugu nk'Uburusiya turabizi bakunda gukora cyangwa gufata imyanzu ntabwo rimwe na rimwe bahubuka gutera cyangwa kurwana kuri bo ntabwo ari ibintu bisaba ko babitekereza igihe kirekire ni kimwe n'igihugu nka Nordic Korea Korea y'Amajyaruguru biriya bihugu byajya bihora bikubita ibihugu bito kuko ntekereza ko nk'Uburusiya iyo babuzi ko nka Ukraine ijya kugira ifite ububasha hafi nk'ubwabo ntekereza ko Uburusiya butari gufata decision yo kujya gutera ahubwo bwari gufata inshingano yo kuba ngo bicare ku meza bacoce ibyo bacoca cyangwa se ntekereza ko no ku rundi ruhande burya reka tujye tuvugisha ukuri umuntu akugiriye neza nubwo yaba atuye kure umuturanyi wawe ntacyo akumariye ntekereza ko wifuza kubana n'uri kure kurusha kubana n'umuturanyi wawe iba ngiye Francois turi kumwe nkaba ntagusaba amazi ngo uyame undi muntu uri kure nkaba nayamusaba akakoresha uburyo bwose angeraho ntekereza ko nawe wajya kuri wawe undi wa kure ntekereza ko Ukraine kumwe n'Uburusiya Uburusiya buba bwarabaniye neza Ukraine ntabwo Ukraine akabaye irimo gutekereza kujya muri Otani ibyo ntibibaho niyo mpamvu ntekereza ko ni nk'urugero wenda reka dufate u Rwanda wiyongere wibuke ko bafitanye na beef bafitanye ikibazo kuva ubwo Uburusiya bwatwaraga kiriya kigobe cya Kremlin byateje ikibazo bigaragara ko igihe cyose Ukraine iramutse yinjiye muri OTAN yahita isaba ibihugu byo muri OTAN iti mumfashe tugarure kiriya gice bacukuramo gaze cyane cya Kremlin urabona ko ni ibintu birebire cyane harimo politiki igaragaza ko harimo n'ibibazo by'inyungu hariho Putin yavuze ati iyo bigarutse ku nyungu z'Abarusiya cyangwa umutekano w'Urusiya nta kunegosiya bibamo ibintu birimo imikino yo mu rwego rwo hejuru ariko yigaragaza Eric nibyo kuko turabizi ko politike ni umukino burya rimwe na rimwe utawinjiyemo cyane no kubisesengura biragoraho gake ari niyo mpamvu nashaka gutanga ingero ziba wenda bya hafi kugira ngo n'ababyumva babihereho fata igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cy'Ubuganda uko bibanye cyangwa igihugu cy'u Rwanda n'igihugu cy'u Burundi uko bibanye noneho uhita ufata igihugu cy'u Rwanda uko kibanye na Central Africa cyangwa n'uko kibanye na Mozambique reba aho u Rwanda rwavuye hose ukaza gusaba umubano n'ibihugu biri kure y'ibihugu barimo kubera iyihe mpamvu nuko bazi neza ko ibihugu begeranye bitewe n'amakosa u Rwanda rubakorera barabizi ko batabana neza kuko kujya guhisha nk'ububi bwabo bakaba bajya ku bindi bihugu bya kure ntekereza ko ubusa bujya kuba bwiza ku bantu bo muri Ukraine kandi koko wenda no ku rundi ruhande katubirebe njye nahoze ndeba amakuru abantu b'Abarusiya barimo kwigaragambya ku bw'icyemezo Putin yafashe cyo gutera Ukraine
nabo ntibabyishimiye nubwo yavuga ngo ni inyungu z'Abarusiya cyangwa se ni inyungu z'igihugu cy'Uburusiya haye nta byemereje na kwijana ni nka bya bindi bya Kagame yashaka kujya gushimuta abantu cyangwa kwica abantu akoresha ngo ni inyungu z'Abanyarwanda kandi tubizi neza ko Abanyarwanda twebwe tutifuza ibyo barimo gukora ni kimwe nk'ibyo Butini yakoze kuko ni urebye ibyabaye kuri ngepe ntago bishyigikiye bujya iba ufashe umwanzuro wo kuvuga ngo ugiye kurwana n'igihugu runaka hari abantu bagusaba kubanza kujya mu biganiro kugira ngo ibintu bibe byarangira mu biganiro ukabirengaho ntubikurikize ni byanjye byo kuvuga ngo ugiye kurwanya ubumusuzugwe kuko ubona ko nta bushobozi afite bwo kuba yakurwanya ni kimwe nka bya bindi umuntu gusanga iwawe mu rugo gushaka gukubita iwawe abagusuzuguye ijana ku ijana ariyo mpamvu njye mbona Ukraine kuba yakwihagararaho byanaba ngombwa igasubiza Uburusiya inyuma njye nabishima cyane n'ibihugu byose by'ibihangange byumva ko igihe cyose bizahora biri hejuru y'ibindi bihugu bitoya bizajya bikagiramo akoba byaba byiza kuko nanone Uburusiya bugiye bugatsinda Ukraine mu buryo bworoshye nta munsi n'umwe ibihugu byoroheje biri hasi bitazahura bitsikamiwe n'ibihugu bikomeye niyo mpamvu kuri njye intambara y'Uburusiya muri Ukraine sinyiri ntago nyi supportinga na gake kuko mfata intambara y'Uburusiya nkahita mbona imibereho y'abantu bo muri Ukraine uburyo kibamo kubaho ubu ngubu uburyo kibamo kuba impunzi nkahita mbifatira hamwe n'igihugu cy'u Rwanda uburyo ki abantu bose usanga bahangayitse bahora aho uri hose ntekereza ko mu Burusiya muri Ukraine harimo Abarusiya barimo kwicwa n'umuntu wabo niho uhita ubifata ukabyana na Kagame yarimo kwica Abanyarwanda ari yakagombye kubayobora ubwo rero sinziba nabonda ko ngiye cyakene negamiye kuri Ukraine ariko mu by'ukuri ino nambara nabwo ntitwayishima kuko intambara irasenya niyubaka ubukungu bwa Afurika yewe nabwo buzajya hasi kuko nabonaga ejo bundi bacyumva ko habaye ibitero igihugu cy'u Rwanda essence yahise yuriraho 5% ku bindi bihugu ntibyaye byabaho kubera iki cya gihugu sinzi uko iyo kigikoramo n'ukuntu wenda gikontrola ibintu byabo ariko ugasanga byahise bigira iki bigira ingaruka ku muturage utari muri iyo nambara kandi none iyo bajya kujya mu biganiro Uburusiya bukwima kujya mu biganiro na Ukraine ntekereza ko ibintu byose nkatwe b'Abanyafurika cyangwa se Abanyaburayi cyangwa se n'abantu bo muri Ukraine n'Abarusiya nta gihumbu na kimwe baye kugira none reba igihumbu arimo guteza mu gihugu cya Ukraine n'Abarusiya nabo bafitemo igihumbu ntekereza ko rimwe na rimwe bujya kugira abaperezida navuga wenda bahora baribwa cyangwa se bumva ko igihe cyose bari hejuru y'abandi baperezida njyewe si mbyemera sinabemera uko mba numva ko igihe cyose bazabaho babongamiye ikiremwamuntu niyo mpamvu kuri njye nashyigikiye intambara irimo kuba kandi numva ko numva ko Ukraine kujya muri OTAN yumva ko bishimisha ari byo yagiramo inyungu kurusha inyungu yabona ku baturanyi babo ntekereza ko byaba byiza kurushaho kandi ntekereza ko no ku Burusiya mu kwanga ko Ukraine yajyamo nabyo ni ibintu tugomba kwibaza ugomba kwibaza turabona ko mu minsi yashize Ukraine Uburusiya bwafashije abigometse cyangwa se abarwanyi kubasha kwigarura nk'icyo nakuvuga ko intare ebyiri zikabona ubwigenge ibyo ni byanjye byo kugenda ucamo igihugu mo kabiri kubwo inyungu zawe ku giti cyawe kugira ngo bari uzabakoreye wafashe kwigomeka ku gihugu cyabo uzabagiye nk'ibikoresho byo gutuma icyo gihugu igihe cyose kigira umutekano muke turabibona ko bino bihugu by'Iburayi cyangwa se bino bihugu bikomeye nta cyiza
cyabye mu gihe yemeje gufasha igihugu runaka. Turareba muri Libya ibyabaye ku bwa Kadafi, turebe uko Libya iri ubu ngubu. Tekereza ko iyo batajya kubeshywa Libya ibiriho yibeho neza na Afrika ibayeho neza. Ayo mpamvu kuba Urusiya bwanga ko Ukraine yajya muri OTAN, sinekeza ko hari inyungu nyinshi cyane wenda OTAN Ukraine tabigiyemo yagira. Ntekeza ko inyungu nyinshi zaba ziri ku Rusiya, ari no mpamvu Urusiya yemeye gushoza intambara. Navuga ku giti cyanjye ko ari intambara itari ngombwa, hakagombye kubaho izindi nzira zo kuvuga ngo abo bayobozi bombi bicane baganire bumvikane ibintu byose birangire neza. Kubw'iyo mpamvu navuga ko gusenga ari ibya mbere, dusengera abavandimwe, dusengera no kuba ino ntambara itakomeza bakumvikana ikarangira mu nzira nziza, kuko ikemwe muntu aba ari kimwe muntu yaka kwishyira kwizana kw'abantu mu gihugu cyabo, ibyo birakwiye abantu bakifatira umwanzuro, nibyo byakabaye byiza kurusha ubwo kumva ko hari igihugu kigomba kujya gishyiraho amategeko kugomba kugenderaho, hari ibyo Urusiya kandi ushaka gukora. Mbaye nkushubije ijambo, urakoze. Murakoze Eric Amani, ndabona amasaha twari twihaye asa narangije, nagira ngo ufate ijambo umunota umwe cyangwa ibiri noneho usoze ikiganiro. Mbaye nkafate kano kanya ndangiza nkushimira kubwo kuba wantumiye mu kiganiro, kandi no kubw'umuhate wogira François Mutuyemungu mu mpande zose zibaho zishoboka, umwanya ukitanga mu buryo bukwiye. Kandi nshimira na Radio y'Ubumwe kubw'abatekinisiye babo badahwema kuba tayari mu gihe tubonetse kugira ngo tugire ibyo twageza ku Banyarwanda cyangwa se ibyo twageza ku batuye isi. Nshimira n'Abanyarwanda bumva ibiganiro bya Radio y'Ubumwe, kandi mbasaba ko gushyira hamwe ariko konyine gutuma Abanyarwanda duhorana icyubahiro cyangwa se ishema ry'Ubunyarwanda aho turi hose, kandi tugashyira hamwe twibuka ko dufite byinshi byo gukora kugira ngo igihugu cy'u Rwanda umunsi umwe tuzabone ko buri kimwe cyose kigiye mu buryo. Kandi nsaba Abanyarwanda aho bari hose gusengera ino ntambara turimo kubona yo muri Ukraine n'Uburusiya kuba yarangira vuba bidatinze, kuko nta cyiza cy'intambara. Ariyo mpamvu igihe cyose twifuza ko umuyobozi yemeye kujya mu biganiro nabyo byajya biba ibya mbere, ari nabyo Abanyarwanda twifuje kuva kera, ko natwe twazumva umunsi umwe umuyobozi w'u Rwanda avuze ngo igihe cyageze aratanze cyangwa se yemeye ibiganiro, abyo twifuza kandi duhora dusengera. Urakoze François Mutuyemungu, Imana iguhe umugisha. Murakoze. Murakoze Eric Amani, reka tugushimire mu izina rya Radio y'Ubumwe. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nk'uko bisanzwe muri ikiganiro kwa mwari mwagiteguye kandi mukigejweho, nanjye François Mutuyemungu mfatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma. Nk'uko bisanzwe rero ibiganiro bya Radio y'Ubumwe ni akadashira, naho ubutaha mugire weekend nziza.